Mwaramutse inshuti namwe bakunzi b'ibiganiro byacu. Ku munsi wa none twaba dufite umushyitsi wacu, ni umushyitsi udasanzwe, ni umushyitsi akaba ndetse n'umubyeyi wacu mu by'agakiza. Mbere na mbere tutarambiranye, reka abanza twibwire kugira ngo abatamuzi bashobore kumumenya. Ni karibu. Murakaze cyane kubw'uyu mwanya mwiza muduhaye kugira ngo tubashe kuganira namwe. Amazina yanjye nitwa Mudagiri Noah Tabazi. Ndi umupasiteri wakoreye imirimo y'Imana mu misozi y'iwacu Murenge, ahitwa mu Bijombo. Kandi nahabaye igihe kirekire nyoboye umurimo w'Imana. Ubu kubera ubusaza nkaba ndi mu Rwanda, aho ndi mu kiruhuko cy'izabukuru, ariko uyu munsi nkaba naje hano muri Texas kuza gusura abana bo mu mubiri banjye ubwanjye n'abo mu mwuka ndetse. Murakoze. Urakoze cyane kutubwira. Ngira ngo inshuti namwe bakunzi mwamenye umushyitsi wacu uwo ari we. Ariko mbere y'uko dutangiza, hari bimwe mu bibazo byagiye bibazwa n'abantu benshi batandukanye, aho batwandikiye batubaza ibibazo bikurikira. Reka tubanze tumuhe ikaze, tunamubaza ikibazo cya mbere kugira ngo adashobore kudusobanurira ndetse ubutumwa ni iki? Murakoze cyane, kandi turabashimira icyo kibazo cyiza mubajije. Ubutumwa bwiza, iyo tubwitegereje nk'uko Bibiliya bitubwira hariya mu Baroma igice cya mbere n'umurongo wa mbere, hatubwira neza ko ku butumwa bwiza ari inkuru nziza zivuga umwana w'Imana waje mu isi kugira ngo aze gutanga ubugingo bwiwe ku bw'abantu benshi, kandi ngo abakize ibyaha. Ubutumwa bwiza rero buvuga kuvuka kwa Yesu akaba umuntu, no gupfa kwe no kuzuka kwe, hanyuma yabwo akazamuka akajya mu ijuru. Icya kabiri, ubutumwa bwiza ni imbaraga y'Imana, nk'uko Pawulo yabyanditse, aravuga ngo ubutumwa bwiza ntibukoze isoni, ngo kuko ari imbaraga y'Imana ihesha uwizera wese agakiza. Kubera iyo mpamvu rero, ubutumwa bwiza ni inkuru nziza zivuga hejuru ya Yesu Kirisito, kuvuka kwe mu isi, gupfa kwe, kuzuka kwe no kuzamuka ajya mu ijuru. Ikindi ni uko abizeye ubwo butumwa bwiza bose bahabwa agakiza nawe. Urakoze cyane. Ikibazo cya kabiri, dore ko dufite urubyiruko rwinshi rutazi amateka y'iwacu i Murenge, bitewe no kugenda mu mahanga cyangwa se kuba baravukiye mu bihugu bitandukanye bitari muri Congo. Ariko se niki ushobora kubwira urubyiruko rutazi amateka y'Umurenge? Ubutumwa bwageze i Murenge ryari? Nshobora kuvuga koko Abanyamurenge uruhande rumwe basaga nkaho ari abantu batoroshye kwakira ubutumwa bwiza, kuko basengaga ibigirwamana nk'uko n'abandi bose b'abanyamahanga babisenga. Kandi rero babonaga kuko nta yindi mana iriho keretse Imana ya base. Kuri ubwo kwakira ubutumwa bwiza ntabwo byari biboroheye, byaranabagoye cyane. Ikindi cya kabiri, bari abantu b'aborozi b'inka, banatuye ukwabo, badaturana n'andi moko. Kubera iyo mpamvu bahoraga basa nkaho basuzuguye andi moko kugira ngo bababwire ubutumwa bwiza. Ndabyibuka kuko rimwe na rimwe bazaga kuvuga ubutumwa bwiza, bakababwira ngo nibabaze Imana inkoko, nta kindi bashaka ni inkoko, hanyuma yabwo bigendere. Noshobora kuvuga kuko ubutumwa bwiza bw'Imurenge buciye mu bantu nta résultat yabonetse, cyangwa se nta musaruro wabonetse cyane. Kugeza ubwo ndetse n'abazaga kubabwiriza ubutumwa bwiza, kubera kuko twari dutuye mu ma territoires nk'atatu, twari dutuye muri territoire ya Uvira, abandi mu ya Fizi, abandi mu y'Imwenga. Kandi aho ngaho muri territoire ya Uvira hazaga Abapfurero, aribo baje kubwiriza ubutumwa bwiza, nabo barabubwirijwe n'abamisiyoneri. Noneho bamara gushika bikabagora cyane kugira ngo Abanyamurenge babakire banabumve ku butumwa bwiza. Bageraho nabo basa nkaho bacitse intege, basa nkaho bagiye nko gusubirayo. Ariko ndibuka umuzungu umwe w'umumisiyoneri w'Umwongereza. Witwa Scott yigeze kuzamuka, Ababembe bamubwiye kuko abo bantu bataza bashoboka, ariko ageze ahitwa mu Turambo arahanura, arababwira ngo aba bantu nimubareke, ngo kuko Imana yamubwiye ngo igihe kizashyika ngo ntibazigishwa n'umuntu, ngo ariko Umwuka Wera wenyine azabigisha. Kandi niko byagenze. Mu gihe bakiraga ubutumwa bwiza byari bigoranye cyane. Nshobora kuvuga ngo hari umuntu umwe wabwakiriye mbere y'abandi, ngiye mu ruhande rw'Abaporo, ni Samuel Ntakandi. Usibye ko abantu bamuvugaho byinshi kubera kuko nawe nta mateka yanditse, kandi nyine kuko igihugu twari dutuyemo cyari kiri inyuma cyane mu buryo bwo kwandika. Bavuga kuko bamwe bavuga ko yabatijwe mu 1932. Uwo niwe wabaye umukristo wa mbere wakiriye ubutumwa bwiza mu Banyamurenge. Kandi uwo Samuel Ntakandi yakomokaga mu muryango w'Abahiga. Kubera kuko Abanyamurenge nawe batamwakiriye, byatumye ba misiyoneri bamufata, bamutuma i Burundi, ajya kuba umwigisha w'i Burundi, kandi yakoze imirimo myiza myinshi. Hanyuma yaje kugaruka, akorera Uvira. Nanone ntabwo yarenze, usibye kuko rimwe na rimwe yageraga za Munanira, akagera za Gishembwe, akagera aho Abanyamurenge bari batuye. Ariko kandi icyo gihe nta bamwakiriye cyane ngo bise nk'aho atuye nk'umuvugabutumwa wabo. Hanyuma haje gukizwa abagabo babiri n'umugore wa gatatu, ari bo Kajabika na Mwungura n'umudamu witwaga Kibihira, yari umudamu w'umugabo w'Abadinzi witwa Bitwenge. Uwo mudamu, kubera kuko bagiye kubatizwa abantu barabasuzugura, baranabanga, baranabaca. Mugabo babirukana, kubaca ni ukuvuga ngo babirukana mu miryango. Mu miryango. Noneho basa nkaho bangajwe. Uwo mudamu Kibihira ngo aje iwabo baramwirukana, ngo aje iw'umugabo nawe aramwirukana. Noneho rero bituma yiyahura, yicira mu kazu basengeragamo. Uwo mudamu arapfa muri urwo rupfu. Ariko igihe kimwe gishyitse, ndibuka muri conférence, usibye ko ntibuka umwaka, conférence yabereye i Remera, biga hejuru yiwe, bamuhamya kuko bamwitaga mu mvugo y'Igiswahili ngo ni mufiyadini, cyangwa se n'uwazize ubutumwa bwiza. Hanyuma Mwungura niwe waje kujya mu Turambo mu Banyamurenge, naho Kajabi karamanuka ajya ahantu hitwa ku Gatsina, aho yabwirije ubutumwa bwiza mu Bapfurero no mu Babembe. Nyuma Mwungura we yaje gukomeza mu Turambo, ahabwiriza ubutumwa bwiza, hakizwa abantu benshi. Na Kajabi kavuye ku Gatsina arazamuka ajya mu Rugarama, niho nawe yatangiriye ubutumwa bwiza mu Banyamurenge. Icyo gihe haba ububyutse bukomeye cyane, mu buryo abashumba bari mu biraro bakiriye agakiza, aba ari naho bashinga n'amatorero ya mbere. Ndanatekereza kuko n'ububatizo bwa mbere bwabereye mu Turambo, aho Mwungura yari amaze kubwiriza ubutumwa bwiza, abantu bamaze gukizwa. Kubera iyo mpamvu njyewe nza mbita nk'aho ari ba fondateur b'amatorero y'Imurenge, ariwe Mwungura na Kajabika. N'uyu mugabo Ntakandi bo mu mateka, kuko niwe Munyamurenge wa mbere wakijijwe, nawe tumubona muri bo nk'intwari itangaje cyane. Ariko kandi iwe nta mirimo ikomeye cyane yakoreye Imurenge mu Banyamurenge ubwabo, iyo yayikoreye mu Barundi, hanyuma yabwo ayikorera ni Buvira. Ariko hari igihe kimwe na kimwe yageraga nawe Imurenge, kuko nari nabivuze na mbere, nawe akahavuga ubutumwa bwiza. Wari uvuze ngo babaye ibicibwa nyuma yo kwemera Yesu nk'umwami n'umukiza wabo, cyangwa se nyuma yo kwakira agakiza. Bamaze kuba ibicibwa, wavuze ko bagiye ahatandukanye, bitewe n'uko bagiye baba ibicibwa, cyangwa se baciwe mu miryango, cyangwa se banzwe. Ese aho bagiye bahagize amahoro, cyangwa se bahakiriwe gute? Ni nk'uko nari mbivuze, nari mbivuze kuko babaciye mu miryango cyangwa se babirukana mu miryango. Usibye kuko tutanabyitaga kwirukana, babyitaga gucibwa, kuko basaga nk'aho baciwe n'imiryango, nta muntu ushobora kugira. Ndetse n'ingaruka zabyo zababayeho. Kuko nka Pasiteri Kajabika yabuze umugeni mu Banyamurenge azizwa kuko yakijijwe. Aho Matayo Mwungura, ndetse we n'umugore we yari afite, nawe aramuta aragenda, nawe abura undi mugeni mu Banyamurenge. Bisaba Mwungura kujya gushaka umugeni mu Rwanda. Aho yageze i Cyangugu niho yakuye umugeni wiwe, uwo mudamu we bubakanye. Kajabika nawe byamusabye kumanuka ajya kuri Kavimvira, ari naho yashatse umudamu wiwe, umukobwa w'Umurundi, kuko abo bo bari bakijijwe, bari Abakristo. Bituma rero abo bagabo bashakaho. Indi ngorane ya kabiri navuze bahuye nazo ni uko Kajabika we yabuze n'aho aba mu Banyamurenge, bituma ajya ku Gatsibo kuko ntibamwumvaga. Yagerageje kubabwiriza nk'uko yabyivugiraga wenyine, agerageza kubabwiriza ariko ntibabyumva. Noneho rero bituma ajya ku Gatsina, bariho atangirira ikanisa. Mwungura we yamye ajya mu Turambo. Yego, yagize ingorane kuko ntibamwitagaho, ntibamwumvaga, ariko arihangana arakomeza. Hanyuma haje gukizwa abandi bantu benshi, benshi cyane. Noneho reka dusimbukeho gato. Hari ikibazo gikomeje kugaragara cyane cyane mu makanisa y'Abanyamurenge cyangwa se amakanisa atandukanye. Nyuma yo kwakira agakiza, bose bakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza wabo. Ariko se hari ikibazo kigiye kigaragara cy'amakanisa gucikagurikamo cyangwa se amakanisa gutandukana, umwe akaja hiwe agashinga iryo kanisa? Ese ibyo mubivugaho iki, cyangwa se ibyo biterwa n'iki, cyangwa se ni iyihe mpamvu ibitera? Ndatekereza kuko kongereka kw'amatorero ntabwo ari icyaha, nta nubwo ari ikibazo, usibye kuko ahubwo habaho imyumvire y'abantu. Abantu bakagira imyumvire, sinzi nimba mbyita ngo idasobanutse, kubera kuko nubwo bari bakijijwe gutyo, ntibari bazi uko bakijijwe, ntibari bazi n'amatorero, ariko bari mu matorero atatu atandukanye. Bamwe bari muri IPMGB, ari ryo torero ryazanywe n'Abongereza, abandi bari mu itorero ry'Abasedwa, abandi bari mu itorero ry'Abanoruveje. Mu buryo batekerezaga kuko itorero mu by'ukuri, bakibwira nk'abari mu Basedwa, bakibwira ngo itorero ry'ukuri ni Abasedwa, kandi bakanahamya kuko ari Abasedwa, nabo bakaniyitirira kuko ari Abasedwa. Nanjye ubwanjye nakuze inzi ngo twebwe turi Abasedwasi. Abandi nabo bakuze bazi kuko bo ari Abanoruveje, aho abandi nabo bakuze bazi kuko ari Abongereza, kubera ya makanisa yari avuye muri ayo moko atatu yo mu Burayi. Noneho nyuma yabwo, indépendance imaze kuba muri Congo, byasabye kuko abantu bikukira. Bamaze kwikukira, ndetse bahindura noneho n'aya mazina y'aya matorero, bayitirira noneho mu bijyanye n'igihugu cya Congo. Tuvuge noneho nk'iryo ry'Abasedwa rihinduka Sepeza, ariyo yaje no kuba CEPAC. Iry'aba Abongereza ryari IPMGB, riba Kadeza, ariyo yaje ndetse kuba Kadafi. Hanyuma ririya ry'Abanoruveje riba Selpa, ariyo yaje kuba Celpar, ngira ngo ivuga kuko ari amakanisa y'Abapantekote ariko akorera muri Afurika. Urumva nanone yari afite amazina yayo. Hanyuma kubera ingorane n'ibibazo twagiye duhura nabyo, ibibazo urajya kumbaza utese byari bishingiye kuki? Twagize ibibazo bishingiye ku mashuri, abana bacu ntibige nk'uko n'aba bandi biga. Icya kabiri, hakaba imfashanyo bafashaga amatorero, twebwe ntidufashwe nk'uko abandi bafashwa. Icya gatatu, habe n'amaburuse y'abantu bajya kwiga kuri za théologie, twebwe bikatugora cyane, ntituyabone. Noneho kubera iyo mpamvu rero tuje inama yo kuvuga ngo tuve muri CEPAC, twebwe abari mu Basedwasi cyangwa se muri CEPAC. Tujya kuzana ikanisa bita Kadese cyangwa se Assemblies of God mu Cyongereza, ariko muri Congo mu Gifaransa bayita Kadese, ariyo Communauté des Assemblées de Dieu au Congo. Noneho rero tugiye kuzana Kadese Kinshasa, haba ibibazo by'abantu batabikundaga nyine kuko tuzana iyo yindi communauté. Haba n'ikindi kibazo cy'ubuhanuzi bwari buvuye kuri Mariyamu, ngo ahanura avuga yuko iryo kanisa ritaje mu buryo Imana yishimira. Ariko rero twebwe ababizanye turabizi neza, kuko twabizanye mu buryo Imana yishimira, kuko ari n'Imana yari yatuyoboye kugira ngo tubone iryo kanisa. Bituma rero abantu bacikamo, noneho abantu baratandukana. Bamwe baravuga bati: "Twebwe ntitwoba ba Kadezi, kuko ngo Imana yahanuye yuko iryo kanisa Imana itaryemera." Abandi dusanga Imana nta torero na rimwe yemera, usibye ko yemera imitima y'abantu. Iyo mpamvu rero ituma bacikagurikamo kugeza na bugingo n'ubu. Yenda uraza kumva uti: "None se kubera iki mutashatse uburyo bwo kwiyunga?" Twabushakishije inshuro nyinshi cyane. Mbaye mvuga gutyo, cyane cyane twebwe ba Kadesi dushakisha umubano n'abacu kugira ngo tubabarirane. Tuza kubona amatorero makeya twumvise, tubona itorero rya Selpa, tubona itorero rya Metodiste. Abo ni nk'abo twumvikanye mu matorero yacu ya ruguru na Kadafi. Ariko CEPAC irananirana kugeza na bugingo n'ubu. Mbaye mvuga nabyo byanabateye n'ingaruka zikomeye, kuko byatumye bacikagurikamwo ibice bigera nko kuri bitatu, kandi ibyo bice byose ahenshi byari bishingiye ngo ku buhanuzi. Noneho rero kubera uko bamwe batemera uko ubwo buhanuzi bwavuze, bagacikamo. Ka CEPAC nari mvuze yacitsemo ibice bitatu. Hasigaye CEPAC bita ngo ni CEPAC y'umwimerere, bo hasigara abandi bita ngo ni ba Mabungo, aribo bakomite, nabo baciwemo no kuvuga ngo abaCEPAC ngo baza baba abafana ba Kadesi. Bituma rero nabo bacikamo, baba ba komite. Abakomite nabo iyo bagiye ngo bashike, baravuga ngo abakomite bamwe ntibemera byuzuye ubuhanuzi bwa Mariya, bacikamo ikindi gice cyitwa ngo ni ba Gashyamba. Abo bo bana baye abayobe bakomeye cyane, ni kugeza aho abantu batana imiryango yabo, bakagenda bakaja gutura ku misozi gusa, baturana n'abandi bahuje iyo myizerere yo muri ubwo buryo. Abo bazanye ubuyobe bukomeye cyane, kugeza n'ubu hari ingaruka zabyo. Ibyo rero nibyo nari mvuze, ukuntu amatorero yiri iwacu yacitsemo. Ariko rero ntabwo ari igitangaza, kuko ubu ngubu noneho hariho aruta nayo. Wari uvuze ijambo rijanye n'ikindi kibazo twatuye kubaza. Wari uvuze hejuru y'ubuhanuzi. Ese ni ubuhe buhanuzi Imana yavuze ku Banyamurenge cyangwa se ku matorero y'Abanyamurenge? Nk'ubuhanuzi wibuka cyangwa se bwagiye busohoza? Bon, njyewe ntabwo ndi umuhanuzi, njyewe ndi umupasitori. Kandi rero mu makanisa nayoboye yari arimo abahanuzi, bimwe bakabivuga nkabyemera, ariko hari n'ibindi tutemera, hari ibindi tutumvikanamo. Nicyo gituma rero yenda kumbaza ubuhanuzi bishobora kungora, kuko njye ntari umuhanuzi, kandi sinkunze no kubika cyane ibyo yavuze. Ariko ndakubwira gusa ibintu njyewe niyumviye mu matwi yanjye, bitanahanuwe n'Umunyamurenge, ariko bihanurwa n'umugabo witwa Daniel Kawato, umugabo w'Umukongomani wari ucitse n'ukuboko. Yaje mu giterane twari dufite mu gihe indege ikoze impanuka mu Minembwe. Uwo mugabo aza ari umwigisha, ariko bukeye mu gitondo kimwe arazinduka nta Bibiliya afite. Aravuga ngo uyu munsi ngo ntabwo aje kubwiriza cyangwa kwigisha, ngo ariko ngo Imana yamubwiye ngo aze guhanurira Abanyamurenge. Kandi aravuga ngo muri amoko menshi hano, atari ko ubwoko Imana yantumyeho ni Abanyamurenge. Aravuga ngo Imana yamubwiye ngo ndavuga icyo kintu kuko nacyumvise n'amatwi yanjye, kubera ko icyo kintu ino minsi gifite ibibazo byinshi cyane. Abantu bibaza, barimo n'abahanga b'abateoloji, barabaza ngo: "Ese kubera iki Abanyamurenge bishyira imbere? Ese bararuta ayandi moko?" Ariko ndavuga ko uwo mugabo yabivuze, kandi wese Umunyamurenge, navuze n'izina ryiwe. Icyakora amarerezima sinzi nimba akibaho, ariko abaye akibaho nabo mushaka bomubona. Aravuga ngo Imana ikunda Abanyamurenge, ngo kandi ntibakunda muri rusange, ngo ariko ikunda n'umuntu ku giti cye. Ngo impamvu zituma ibakunda ngo ni uko ngo mbere y'uko bubaka amazu yabo, ngo baza babanza kuyubakira inzu yayo, ngo kandi ngo inzu yayo iba nziza kuruta izabo. Ngo ikindi cya kabiri, ngo nubwo bamwe muri bo badakishijwe, ngo ariko ntibagisenga ibigirwamana, ngo kubera iyo mpamvu ngo Imana irabakunda. Ashyiraho n'ijambo, aravuga ngo: "Ntimuruzi ngo aba bantu baguye muri iki gihugu cyane, ngo amaraso yabo yivanze n'amaraso y'abantu bayo, ngo kandi ngo muri iki gihugu cyane." Ngo hazavamo abantu bazajya kuba abavugabutumwa ngo mu mahanga yose, ndetse ngo mu migabane yose y'isi. Icyo gihe njye sinashoboraga kubyumva, kubera ko nibazaga ngo se tuzakura amafaranga hehe yo kuzatuma abo bamisiyoneri bazakwira isi yose? Ariko uwo mugabo abivuga atyo, kandi ubu ngubu njyewe ndavuga ngo ubwo buhanuzi bwarasohoye, kubera kuko mbona abantu bacu bari ku migabane yose y'isi. Wari uvuze ngo amaraso yabo Amaraso yabo ngo avanze yivanze n'ayabo bashyitsi. N'ayabo bashyitsi. Aravuga ngo mu ivu ryabo ngo hazinukamo ububyutse bukomeye cyane, ngo buzatuma abantu bo muri iki gihugu cyacu b'Imurenge ngo bajya mu bihugu byose, mu migabane y'isi yose, ngo kandi bazaba bagiye kuvugayo ubutumwa bwiza. Niho navuze ngo rero ngo njyewe sinashoboraga kubyumva, kuko nk'umupasiteri nibazaga ngo ese tuzakura amafaranga hehe azatuma abo bamisiyoneri bose ariko bakajya mu isi yose? Ariko kuri none nubwo bazanywe n'ibyago, ntabwo ari igitangaza, kuko n'abigishwa ba Yesu muri Yerusalemu kugira ngo bayivemo nuko habaye akaga, kandi ako kaga kamaze kuba bituma batatana bakwiza ubutumwa bwiza. Noneho rero Reka mbanze nguce muri iryo jambo gato. Wari uvuze ngo hari ubwo bishobora guterwa n'akaga. Ese ziri ko mu minsi yashize intambara nyinshi zagiye zigaragara i Murenge, ese uratekereza ko ari ubushake bw'Imana? Ese byari byarahanuwe? Ni gute? Kuko nimba wenda bavuze ngo Imana ikunda Abanyamurenge, ariko bagiye bahura n'intambara nyinshi, ibibazo byinshi, gupfusha, no kubonerwa n'ayo moko yose, ese hari aho bifitanye isano n'ibyo bintu? Bo narivuze nti habe n'abigishwa ba Yesu abasize muri Yerusalemu bibwiye kuko bagomba gutura muri Yerusalemu, ariko akaga kabaye baratatanye. Niho ba Filipo bari ko bajya muri za Samariya, n'abandi bagakwira isi yose. Noneho rero niho njye mvuga ngo n'Abanyamurenge kubakunda, erega rimwe na rimwe urukundo rw'Imana rwashira n'umuntu mu kaga, rwatuma ajya mu kaga. Bo mbivuze gutya abantu barabyumva nabi, bajya kuvuga ngo se ngo urukundo rw'Imana rujyana abantu mu kaga? Ariko ndagira ngo n'ijambo ry'Imana ribavuga mu Baroma, riravuga ngo rega ngo ibyago byacu byose ngo biva mu rukundo rw'Umwami Yesu. Noneho rero njyewe nkavuga ngo intambara zarabaye, abantu barapfa, kandi nyine iyo batajya gupfa ntibaba baratatanye, baba baragumye iwabo. Kuvuga rero ngo nabyo mbihamye ngo rega ngo nicyo cyabajyanye, sinshobora kugihamya, ariko nkurikiranye n'ubwo buhanuzi bw'uwo mugabo kuko bazakwira imigabane y'isi, ndabihamya ngo nabyo byari mu bushake bw'Imana. Mbere y'uko dusoza ikiganiro cyacu, ni nk'iyihe mpanuro ushobora guha urubyiruko cyangwa se itorero rya none? Urakoze cyane. Kandi numvaga nabikeneye, numvaga mbikeneye kugira ngo mbabwire urubyiruko rwacu aho rwagiye rureke kwiyanduza, ahubwo rukomeze bwa butumwa bwiza bakiriye babuvana iwabo. Nubwo bari mu mahanga, be gusa n'andi mahanga, ngo bamere nk'Abisirayeli igihe bisabiraga umwami, baravuze ngo turashaka gusa n'andi mahanga. Ibyo bituma Imana ibagaya, kuko basa nk'aho basuzuguye Imana. Nanjye nkaba bagira inama ngo urubyiruko ruriho n'abapasiteri bariho nibabwirize ubutumwa bwiza ku bantu bose, kuko niyo misiyo Imana yabazaniye muri iki gihugu. Icya kabiri, urubyiruko rwacu rwiye kwiyanduza ngo rwandure ruse n'abo rusanze, ahubwo ni rwiyeze kugira ngo n'urundi rubyiruko basanze nirubabona narwo ruhere ko rukizwe. Ndanatekereza kuko muri uko kwigaragaza nk'abera cyangwa ngo biboneze, bituma bishobora guhamagarana kureshya bariya nabo batizera bagakizwa. Pawulo yabwiye Timoteo, aramubwira ngo ujye uba icyitegererezo, ngo ntihakagire uhinyura ubusore bwawe, ngo ariko ujye uba icyitegererezo mu bizera. Aramubwira ngo mu ngeso zawe, ngo no mu kwizera kwawe, ndetse ngo no mu mvugo yawe. Kuri ubwo rero nkaba basaba ngo bareke guhemuka, ngo bakore ibyangwa n'Uwiteka. Ariko bakomeze bwa butumwa bakiriye bakiva iwacu. Ubwo butumwa buzahindura benshi barindwi. Simbabujije gushaka amafaranga, ni ngombwa ngo bayashake, ndetse ndanabifuriza kugira menshi, bakaba n'abatunzi, bakazajya no gukiza n'igihugu cyabo, kuko ntituzi impamvu yatumye baza. Ariko ye n'uwundi mwanya umuntu yanavuga ati baje no gushakisha, baje guhaha, baje gucuruza kugira ngo bazabone uko bazubaka igihugu cyabo. Ariko rero nkabasaba ngo be kwiyanduza, ahubwo bakomeze bwa butumwa bakiriye. Kandi ubwo butumwa ntabwo bukoze isoni, kuko benshi numva babivuga ngo rega ngo ruguru bavuyeyo, ngo nta butumwa bwiza bakiriye. Ariko reka nongere mbibutse ngo mwakiriye ubutumwa butavanze, kandi mubukomeze, mubugundire, ubwo buzabakiza. Murakoze. Mbere y'uko turangiza, reka tubanze tubwire abantu kuko ku bantu baba bifuza kumenya byinshi mu mateka y'Umurenge cyangwa se agakiza k'Umurenge, umubyeyi wacu hano hari igitabo yanditse kivuga ngo umuhamagaro mu muhamagaro w'Imana. Iki ni igitabo gikubiyemo amateka y'Umurenge, cyane cyane birimo iby'agakiza, cyanditswe n'umubyeyi wacu hano. Ku bagishaka, turaza kubaha umurongo muzaza kukiboneraho. Kigurwa amafaranga atari menshi, ni make, ni $20. Muri uko kukigura muzamenya amateka menshi ku by'agakiza k'Umurenge, ndetse muzaba munafashije ivugabutumwa kugira ngo rishobore guteza imbere. Reka kandi twongere tubashimire. Kuri je ku buhanga bw'ibyuma mwari kumwe na mugenzi wacu Che Guevara, ndetse naje David Manowa, ndetse tukaba twari kumwe n'umubyeyi wacu wariko utubwira ubutumwa, ndetse anatubwira n'amateka y'iwacu Umurenge. Murakoze cyane, kandi tunabashimira, tunabifuriza gukomeza ndetse no gukomerera mu Mana. Imana ibahe umugisha. Murakoze.